Ujya ubona ukuntu ubwira neza abantu utazi, ariko ukuka inabi abo mubana n'inshuti zawe? Umukoresha wawe akubwira nabi, abo mukorana bakagutesha umutwe, ugahura n'umuntu akagukora mu bwonko, cyangwa ukumva abantu bakuvuga nabi ukabibika, ugaseka bya nyirarureshwa maze ukibwira uti ntacyo mvuze ntiteranya. Muri iyi myitwarire yitwa emotion suppression cyangwa se gupfukirana amarangamutima, benshi babikora bumva ntacyo bitwaye, nyamara bikagira ingaruka. Iyo hagize umuntu ukubabaza, ubwonko bwawe bubika ayo makuru. Uko ibyo bigenda bikomeza kukubaho, niko umubiri wawe ukomeza kubibika mu buryo utazi. Wagera mu rugo cyangwa uri kumwe n'inshuti zawe, zakubaza ikibazo cyangwa zigatera urwenya rworoheje, ugahita ubatombokera ukababwira nabi. Wasanga hari ikintu umukozi wawe cyangwa umwana wawe yibagiye gukora, ugatangira kumutonganya n'uburakari bwinshi. Ibi ntabwo ari wowe uri kubikora, ahubwo ni ubwonko bwawe. Ntabwo aba bantu baba bakoze amakosa agoye kwihanganira, ahubwo ni uko ubwonko bwawe buba bwumva noneho butagikeneye kwiyumanganya. Abantu wisanzuraho bahinduka inzirakarengane z'akababaro watewe n'abo utisanzuraho. Wari wabona uburyo umukoresha wagutuka ariko ugaceceka? Wagera mu rugo umugabo yavuga gato ugahita umushihura, ukumva wamushwanyaguza. Ibi rero birangira ubuze intama n'ibyuma, kuko abakubabaza baba batagukunze, kandi abo ubabaza nabo bakagira igihe bakazakurambirwa. Dore rero icyo ushobora gukora kugira ngo ubyirinde: jya uvuga uko wiyumva hakiri kare. Nugera mu rugo ukumva umugabo yatangiye kukuvugisha, ariko ukumva ushobora kumusubiza nabi, hita umubwira uti ndumva ntameze neza, mfite byinshi bindemereye, mpa akanya gato mbanze ntuze. Maze ugafata iminota nk'10 ukajya ahantu hatuje cyangwa ugakora siporo. Ibi bizagufasha kuruhuka. Niba umuntu akubwiye nabi, si ngombwa ko nawe umubwira nabi, ariko noneho wikwijijisha nk'aho nta cyabaye. Nibitaba uko, uzajya wisanga uri kuka inabi abantu batigeze bagira icyo bagutwara. Ngaho rero tangira witoze kugaburira ubwonko bwawe ibintu byiza, cyangwa se unagerageze no kuburuhura. Va ku kintu cyo kwijijisha ngo ni uko bagututse, bakubwiye nabi, wumve ko bigomba kubikwa mu bwonko bwawe, maze uze kuza kubyitura aho ugezeho mu rugo. Mugire ibihe byiza.